Hari igihe Ben ajya anyifungaho tu, man. Jama akamara nk'ukwezi ari hano i Kigali simubone, nkamuhamagara call ntayitabe, urumva? Nkajya kubona everyday ari gupostinga udufoto n'amakangu kuri Instagram, ari kumwe n'ikangu zigiye zitandukanye. Hari nk'igihe yanteje abajama, man, tumaze kuvugana kuri phone, akajya ahereza ba K John bande amasandolari, ngo umuntu uri bunzanire green hano, ngo ndamuha ayandi nyakubye kabiri. Jama akerekana image ko yambuze, ko atazi ahantu mba, kandi afite namba yanjye. Hashize n'iminota nka 30 tumaze kuvugana. Uwo bita Exdira yarampamagaye, arambwira: "Green, uri he?" Ndambwira ndi mu Kavumu. Icyo gihe nabaga Igikondo. Abaraje, twicara mu kabari, arambwira: "Sasa bro, wambabariye tukajyana ahantu Benare." Ndambwira: "Habaye iki se?" Ngo aragushaka, yarakubuze, uza amafaranga ahaye abantu, man, ngo kugira ngo bakuzane. Mpita nkuramo phone, ndamwereka, ntabwo hano iminota ishize tumaze kuvugana. Jama bari kubafenta ahubwo mwebwe, kandi noneho kuri njye abari kunyambika isura mbi. Icyo gihe Exdira namweretse phone, ahita ambwira ati: "Green, twinywere byeri." Ahita ajya no kuvunjisha iryo dorari bamuhaye, twikwamira gutyo, ko yahise abona reality.